Uyu ni Nahayo Jean Claude umwe mu bahinzi bo mu murenge wa Busogo ho mu karere ka Musanze. Numwe mu bahinzi bahurije hamwe butaka babuhinga ibigori mu kibaya cyo mu mudugudu wa Jabiro akagari ka Gisesero mu murenge wa Busogo. Ubu ni byiza cyane kubera ko badushishikarije guhinga duhuje ubutaka kandi umusaruro uraboneka neza cyane ko ari naho inyungu ziboneka ari nyinshi iyo twabisaruriye hamwe tukagusarura umusaruro ari mwinshi tukashaka ku ruganda neza ni naho twunguka cyane ko tuba twahinze dukoresheje ifumbire mvaruganda ndetse tugakoresha n'imborera umusaruro ukaba mwiza ndetse urabireba nawe maso araruguka. Muri rusange mu karere ka Musanze muri iki gihembwe cy'ihinga toni zisaga 30,000 by'ibigori nizo ziteganyijwe ko zizasarurwa. Gusa bamwe muri abo bahinzi bahurije hamwe ubutaka maze bagahinga ibigori bavuga ko bahangayikishijwe na bamwe botse imyaka itarera ugasanga bigira ingaruka ku musaruro wari ukwiye kuboneka. Igihe usaruye imyaka iteze urimo nuko ngo ibyo hagombye kwera ntago ari byo wakago ntago ari byo ubona kubera warabyononye biteze ngo mu gihe wokeje imyaka hari amahunda aboneka mu iyo umusaruro weze neza uri muhinzi urayabika akazabasha kugufasha hari impungure zibasha kuboneka kazi kazabikwa igihe kirekire nazo zikazabasha kugufasha hari n'inyungu ubasha kubona mu buryo bwo kujyana ku ruganda. Ubwo muri icyo gihe rero iyo waramutse wokeje imyaka urukumva ugira ingaruka z'uko ibyo bintu byose utabasha kubibona. N'umuremye Janine umuyobozi w'akarere ka Musanze ashimangira ko mu rwego rwo guca umuco wo kotsa imyaka hateganyijwe uruganda rwo kwita ku musaruro w'ibigori rukora ifu ya kawunga. Uruganda rero narwo rukora ifu ya kawunga rureba isoko nuvuga ngo rugenda rukora ruteganyije isoko rero rutagetinze hariya rutegereje hariya noneho kuko bibikika uretse n'ibi ngibi bya hano no hirya no hino hari ababaresheje byinshi bakagenda basaranganya inganda ku nganda kandi ni nayo mpamvu tuvuga ngo tubihinge neza tubyiteho mu gusarura kugira ngo bizashoboke kubikika igihe kirekire rwa Rwanda rwacu niyo rutahazwa n'ibi ngibi rushobora no kubikura handi kuko gahunda nimwe mu gihugu intero nimwe ni ukutotsa imyaka no kwisarura yeze neza kugira ngo tuzihaze mu biribwa. Koperative abajyana n'igihe kabere nimwe mu batangije uruganda rugiye gutangira gukora kawunga ituruka mu musaruro w'ibigori. Wibabara Fideli ni perezida w'iyi koperative. Tumaze kubona ibigori byera hano tukamara kubona umusaruro twari tumaze iminsi tugerageza kugurisha muri Eyagise twagerageje kugurisha yo toni zigeze muri 80 buri mweru tubona bibaye mu myero ebyiri ikurikiranye dusanga kugurisha ibigori gusa atari byiza ahuko twaje tubibyazamo kawunga tukabigurisha byamaze kubyara ikindi kintu kitari ibigori gusa ahuko tukabigurisha byabaye mu kawunga. Biteganyijwe ko bitarenze mu kwezi kwa kane uyu mwaka uru ruganda ruraba rwatangiye gukora ifu ya kawunga aho biteganyijwe ko toni zigera kuri 3 buri munsi arizo zizajya zikorwa n'uru ruganda. Muhoza Honoré, Flash TV.